Zaborinshya. Haleluya. Ndabashuje mu izina rya Yesu. Amazina bakunda kunyita ni Mama Deborah. Mba mu gihugu cya Amerika. Ndashima Imana ko Imana impaye umwanya kugira ngo nganire n'ubwoko bwayo bw'aba mama n'abakobwa. Aba mama n'abakobwa nibo Imana yashyize ku mutima wanjye kugira ngo tube twaganira. Ariko mbere yuko tuganira reka mbanze senge Imana kugira ngo Imana itujye imbere muri byose. Turagushima Mana kuko uri Imana nziza, turagushima kuko wemeye kudukiza, ukadukura mu byaha, ukaducungura, ukadukiza urupfu twari twatewe n'umwanzi Satani n'icyaha. Ariko Mana ugasiba amazina yacu mu gitabo cyo kurimbuka, ariko ukadushyira mu gitabo cy'ubugingo. Urakoze kubw'umurimo wawe Yesu mwiza wakoze ku musaraba wo kudupfira no kuducungura. Ubu turi abana b'Imana. Imana ishimwe, urakoze Mana kuko wemeye kudupfira. Ngaho tuje imbere yawe, turashaka kuganira n'ubwoko bwawe, abakobwa n'abadamu. Turakwinginze Mana ngo bane natwe, reka umwuka wera bane natwe, atuyobore mu byose. Nabari bwumve Mana, reka umwuka wera bafashe kugira ngo bitaba impaka cyangwa bitaba ibindi bintu bitumvikana neza, ariko umwuka wera umusobanuzi kuko ari we waduhaye ngo atubere umufasha. Reka bari udufasha muri byose Mana. Turakwinginze kugira ngo bane natwe mu izina rya Yesu, amen. Bene data b'abadamu n'abakobwa, nishimiye gusa ko twaganira gakeya. Wenda ndabaha ubuhamya bwanjyeho gakeya, ubundi mbabwire n'ibyo Imana yashyize ku mutima wanjye. Ntabwo ari ukuvuga ngo nabyeretswe cyangwa ngo nanjye nagiye mu ijuru cyangwa nagiye ikuzimu. Oya, ahubwo ni amagambo y'Imana gusa n'ubuhamya nagiye numvira ku bandi, nk'uko nawe wakumva amagambo nk'uko ndi kuyavuga gutya akaba yagufasha. Ariko kugira ngo amagambo y'Imana agufashe ni ku mbaraga zawe, ni ku gushaka kwawe, kuko Bibiliya iravuga ngo guhera mu gihe cya Yohana Umubatiza ubwami bw'Imana buratwaranirwa kandi intwarane zibugishamwe imbaraga. Ibyo ni muri Matayo 11 murongo wa 12. Imbaraga zawe nawe zifite icyo zakora kugira ngo ugire uruhare rwo kujya mu bwami bw'Imana. Ubundi urambabarira gakeya, nkunda menyera gukoresha ururimi rw'igiswahili, ariko gusa ubwo nyine wihangane kuri bubyumve. Ubwo rero ikintu dushaka kuganiraho nk'abadamu n'abakobwa ni kubera uriya murimbo w'inyuma. Umurimbo w'inyuma Satani amaze kutubohesha twebwe abagore, abadamu, abakobwa. Satani amaze kutubohesha umurimbo w'inyuma. Umurimbo w'inyuma wamaze gufata umwanya munini, wamaze gufata intera ikomeye cyane mu gusubiza abantu b'Imana inyuma, kandi bazi ko ari abagenzi bajya mu ijuru, ariko bakaba batari gutera imbere, ahubwo bari gusubira inyuma. Ugasubira inyuma usenga, ugasubira inyuma uhanura, ugasubira inyuma ubwiriza, uririmba. Ariko kubera iki? Kubera uriya murimbo w'inyuma. Kubera ko uriya murimbo w'inyuma ni ibintu, ni ikizira imbere y'Uwiteka, ni ikizira imbere y'Imana. Imana ntago yishimira biriya bintu twihindura. Imana yarakuremye kurema mu ishusho ryayo. Nubwo twebwe tuvuga tukavuga tuti Imana ntago yita ku by'inyuma, ireba imbere. Iby'inyuma ni umukungugu, ni igitaka kizasubira mu kindi gitaka. Yego, ntago twanze nibyo, ariko ikintu nkubwira cyo mwene data, mama wanjye, murumuna wanjye, mukobwa wanjye, byose ikintu nkubwira, Imana yita ku mubiri. Kubera ko yaremye umubiri wawe ukunze, yafashe igitaka, ibindi byose yarabiremye, iravuga iti bibeho, isi ibeho, ibaho, inyanja ibeho, ibaho, inyamaswa zo mu gasozi zibaho, ibintu byose yabiremye ku ijambo. Ariko ikintu yitayeho kuremera, ifata amazi n'umukungugu irabikora, irabitunganya neza kugira ngo bikore, ni umuntu. Sinzi impamvu ki wambwira ngo Imana ntago yita ku mubiri. Ikintu cya mbere
kuko uwo mwuka uwo mutima ntago waba ahantu mu kirere gutya. Iyo Imana ibishaka yari kubanza igafata umwuka igawushyira ahantu mu kirere, yarangiza igafata ikagenda ikawambika umubiri, ariko yararebye itunganya umubiri neza, imaze kuwutunganya uko ibishaka mu ishusho ryayo, ifata wa mwuka iwushyiramo. Niyo mpamvu Imana yita ku mibiri yacu, ikita no ku mwuka, kuko iravuga ngo, Bibiliya iravuga ngo turi insengero z'Imana. Ngo se ngo ntituzi ko turi insengero z'Imana, ngo kandi ko umwuka wera aba muri twebwe, ngo kandi gutsemba urusengero rw'Imana, Imana izamutsemba. Turi insengero z'umwuka wera, tugomba kurinda ahantu umwuka wera aba, ntago tugomba kuhanduza. Ubuhamya bwanjye mbaha gakeya. Hariho abantu wenda umuntu ashobora kuvuga akavuga ati uyu nguyu ari kwigisha bino bintu by'umurimbo kubera ko abona n'ubundi atabibona n'amafaranga yo kubigura yayakura. Ariko ibintu by'umurimbo rero shitani yaraje abisiga ukuntu nta nubwo bihenda. Amavuta yo kwitukuza ntago ahenda, ni ibintu by'amafaranga makeya, buri muntu ashobora kubibona. Wavuga uti uyu nguyu wenda ari kuvuga kubera ko nta mafaranga afite yo kubigura. Hoya, ngewe nkubwiye ko mbano muri Amerika, ndi umugore ndikorera, nageze muri Amerika nanjye meze nk'uko umeze uko, naradefrizaga, nari mfite dread ndende kandi z'umusatsi wanjye nta kindi nometseho. Ariko igihe kigeze nafite dread, nashyiragaho inzara, nashyiragaho amaverni, nashyiragaho amabage, nashyiragaho amasheneti, ibintu byose narabikoraga. Ariko igihe kigeze numva ubuhamya bwinshi cyane bw'abantu batandukanye, ibihugu bitandukanye, ubuhamya butandukanye, abapfuye bakagaruka, abasinzirijwe bakagaruka, abantu benshi cyane batanga ubwo buhamya bw'ukuntu Imana iri kuzitira abantu ntibagende ngo bajye mu ijuru. Abari gupfa, abantu bari gupfa, bapfa bagera iriya mu nzira aho, kubera ko iyo umuntu apfuye, ubwo buhamya numvishe, hari ahantu ugera hari nk'isanzure, aho ngaho akaba ariho hari inzira yo kukujyana mu kurimbuka, akaba n'inzira yo kukujyana mu ijuru. Iyo ugeze aho ngaho niho inzira y'abantu iba iri, abajya kurimbuka n'abajya mu ijuru. Kandi Bibiliya iratubwira ngo inzira ijya kurimbuka ngo ni inzira nini, ngo ku buryo ngo bayinyuramo ni benshi, ngo kandi ngo inzira ijya ku Mana yo ijyana umuntu ku bugingo buhoraho ni inzira nini, ni inzira ntoya nako, ni inzira ntoya kandi abayinyuramo ni bake cyane. Ngo aho ngaho rero ngo niho hajya haba, aho ngaho niho hari inzira ebyiri. Kandi ngo abantu bajya ikuzimu ngo abenshi ngo ni abagore, ngo abagore nibo bari ikuzimu benshi, ngo kandi ikibajyanayo ni iki, bajyanyweyo n'ibyo bintu byo kwiyongeraho imisatsi. Wiyongeraho imisatsi Imana itakuremanye, wiyongeraho inzara Imana itagushyizeho, ukiyongeraho ibitukuza iminwa Imana itarabishyizeho. Ibyo byose bigaragaza iki? Bigaragaza ko uhinyura uko Imana yakuremye. Ubwo numvishije ubwo buhamya bwose bw'ibihugu bitandukanye, ariko byose nabyumvishe mu Cyongereza, ibindi mbyumva mu Giswahili. Ubu nyine ni nkaho ndimo gusobanura ibyo bintu numvishije. Baravuga bati kuzimu hari abagore benshi cyane, ariko mu ijuru hari abagabo bakeya. Mu ijuru hari abagabo benshi, ikuzimu hakabayo abadamu benshi. Abagore bari mu ijuru ni bakeya kurusha abari kuzimu. Abari kuzimu ni abagore benshi. Kubera iki? Iyo byo bintu byo kwishyiraho imirimbo. Ugasanga agiye kuzimu yari umubwiriza butumwa, yari umuririmbyi, yari umudiyakonikazi. Yagera hariya handi ku mayira abiri aho kwinjira umuntu ajya ikuzimu n'umuryango wo kujya mu ijuru, bakamwangira ngo ntabwo ushobora kugenda. Kubera iki? Hano mu isi wishyizeho ibintu biriho ibyapa bya shitani. Ibi bintu byo kwirimbisha ni ibintu Satani yazanye byo kuyobya abantu, kugira ngo distraction yose irangirire aho ngaho. Distraction, ube muri distraction y'ibyo bintu byo kwishyiraho ku maso, byo kwihindura uko Imana itakuremye. Bigaragaza iki? Bigaragaza ko byose ni ugupinga uko Imana yakuremye. Bibiliya iratubwira mu gitabo cy'Abaroma ibice 12 ku murongo wa mbere ngo dutange imibiri yacu, dutange imibiri yacu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana. Ni gute igitambo cy'Imana wagifata ukongeraho ibintu bya shitani? Biriya bintu by'amamenshe, by'amaplante,
by'amadrede dushyiraho, ibyo byose ngiye nabishyiragaho, ariko naraje ndareba ibyari inyungu yanjye, nabonye ko ari nk'amase kubwo kuronka Kristo mwiza, Kristo utanga ubwiza. Kandi Bibiliya iratubwira ngo nubwo umubiri wacu w'inyuma wagira gute, wasaza. Nubwo umubiri wacu w'inyuma wasaza, kubera iki? Kubera ko iyo wamenyereye kwishyiraho iyo mirimbo, hari igihe udashobora no gusohoka mu nzu utabyishyizeho. Umushyitsi yaza ukanyaruka ukajya mu ndorerwamo, ukabanza ukajya kwigira gute, ukabanza kujya kwisiga agapuduru, ukabanza kujya gushyiraho ku minwa. Ni nkaho uba urimo kuvuga, ntago ari ukuvuga ngo ni nkaho uba urimo gupinga uko Imana yakuremye, ugapinga uko Imana yakuremye. Imana yagushyizeho ingohe nkeya ugashyiraho izindi, yakuremanye inzara mbi ukongeraho izindi, yakuremanye umusatsi mubi ukongeraho uwundi. Kandi ibyo byose ikibazo gihari nuko bitari kubera hanze, biri kubera mu nzu y'Imana, muri kubera mu rusengero. Ibyo byavuye mu hanze ku bapagani biraza bijya mu nzu y'Imana. Imana itubabarire cyane. Kera bene data twashakaga abarokore, ukajya gushaka umurokore, ukareba umurokore ukamubona atambutse, ukavuga uturiya n'umuntu w'umurokore ayoborwa n'umwuka wera. Umwuka wera akamuyobora, bajya mu materaniro akabaza ko agomba kwambara neza. Umuntu w'umukristo w'umurokore akaba afitiye shusho asa nk'uko Imana ibishaka, nk'uko abakristo basa. Ariko muri iyi minsi ntago wamenya umukristo, nta nubwo wamenya umupagani. Urareba umupagani, hari insengero zimwe abantu biyambarira amapantaro uko bashaka, bakambara amamini, bakimakiya byose, utamenya indaya ngo umenye n'umuntu w'umukristo. Ariko hagomba kubaho itandukaniro ry'abantu b'abakristo n'iry'abantu bagira gute, n'iry'abapagani. Imana idufashe cyane kandi Imana itubabarire. Mbere habagaho itandukaniro ry'abakristo n'abapagani. Mujye mureba, tujya tuvuga abayisilamu tukabagaya, ariko abisilamu, umwisilamu aho ari hose ni umwisilamu. Umwisilamu ni umwisilamu muri Afurika, muri Amerika ni umwisilamu, mu kazi ni umwisilamu. Hariho ahantu dukora, turakora tugakorana amapantaro kubera ko ubwo nyine niyo teni yo kwambara, ariko nta mwisilamu wamubona yahinjiye aho hantu. Kubera iki? Kubera ko we agomba kwambara bya bindi bye. Ku ishuri umwisilamu ni umwisilamu, umwana w'umwisilamu ni umwana w'umwisilamu, ariko twebwe twitwa kwa turi abakristo. Iyo tugeze ahantu hari ibyo kwirimbisha, turirimbisha. Wageraho batabyambara mu barokore, ubwo nyine ukaba umurokore. Ariko muri iyi minsi ho ntago ari ukuvuga ngo abantu ngo bajya mu barokore cyangwa bakajya hatari abarokore, ahubwo basigaye bigira hameze gute, ahahwanye n'irari ryabo. Umuntu akigira ahahwanye n'irari rye, aho irari rye rimwerekeje akaba ariho yigira, akavuga ati reka shwi, ahangaha babuza abantu kwishyiriraho amamenshe, bakabuza abantu gushyiraho produit, bakabuza abantu kwitukuza, bakabuza abantu gushyiraho inzara, bakabuza abantu kwambara mini jipe, bakabuza abantu kwambara ipantaro cyangwa kola. Nge ntago najya ahangaha, ahubwo ndigira ahahwanye naho nshaka. Imana itubabarire cyane. Kubw'ibyo tugomba kuba ibyitegererezo. Dusigaye tujya mu nsengero bene data, nta byo gutwikira umutwe. Mbere abantu bajyaga mu rusengero bagatwikira umutwe, bagasenga batwikiriye imitwe, ariko muri iyi minsi ibyo ngibyo byabaye demode. Aho kugira ngo umuntu atwikire umutwe n'igitambaro, atwikirizaho agashyiraho plante, agashyiraho menshe, akaba ari byo bintu atwikirije umutwe. Ibyo ngibyo ntago ari ubushake bw'Imana, kuko Bibiliya iratubwira mu gitabo cy'Abakorinto ba mbere ibice 5, Abakorinto ba mbere ibice ni 11 by'Abakorinto ba mbere, umurongo wa 5 kugeza ku wa 6. Katurebe uko havuga. Abakorinto ba mbere igice cya 11 umurongo wa 5 haravuga ngo, ariko umugore wese iyo asenga cyangwa ahanura adatwikiriye umutwe we aba awukojeje isoni, kuko
ari bimwe rwose no kwimoza. Muri kumva bene data, abagore kera bajyaga imbere y'Imana bagatwikira mu mutwe, bakambara ibitambaro, ngo biteye isoni ko umugore agira gute, biteye isoni ko umugore ahanura cyangwa ko asenga. Ngo umugore wese, hano hatweretse ngo ariko umugore wese iyo asenga Imana cyangwa ahanura adatwikiriye umutwe aba awukojeje isoni. Rero mu gihe uri imbere y'Imana ugomba kugira gute, ugomba gutwikira umutwe. Mu gihe uri gukora umurimo w'Imana uhanura, ugomba gutwikira umutwe. Niba uri guhanura udatwikiriye umutwe cyangwa urimo gusenga udatwikiriye umutwe, uba ukojeje umutwe wawe isoni. Ariko ibitangaza abandi bajya gufata, nta nubwo ari ibitangaza n'amahano, arafata agashyiraho plante, ibintu noneho ibyo ngibyo byo birarenze, kuko ni ibintu bikorerwa ikuzimu, ni ibintu bya gisatani. Amaplante, amamesho ugashyiraho, warangiza ukagira gute, ukajya mu nzu y'Imana ukavuga ngo ugiye kuramya Imana. Ntabwo Imana yagukubita inkona ako kanya, hoya, irakwihorera. Kubera iki? Kubera ko ibona warakurikije ibihwanye n'iki, n'irari ryawe. Wakurikije ibihwanye n'irari ryawe. Bibiliya iratubwira ngo ese ngo ntimuzi yuko ngo muri urusengero ngo rw'Imana, ntimuzi yuko muri urusengero rw'Imana ngo kandi ko umwuka wera aba muri mwebwe. Umwuka wera aba muri twebwe bene data. Tujya tureka kubabaza umwuka wera no kumutera agahinda. Tukicara tugakorera Imana, ugasenga Imana, ukabwiriza, ukabura umudiyakoni, ukora ibyo bintu ni ikizira. Kandi nta juru ry'abantu bihinduye, nta juru ry'abantu bagize gute, bapinze uko Imana yabaremye, ntaryo. Niba wari warigera ubyumva, ubyumve. Niba utarigeze ubyumva, nanone ubyumva uyu munsi. Umenye ko nta juru ry'abantu bagira gute, ry'abantu bakorera Imana, bakora ibintu bidatunganye, bambara ibintu bidatunganye. Ni nk'ukuntu haratubwira nanone ko umugore adakwiye kwambara imyambaro y'abagabo. Ibyo ngibyo turi kubivuga kubera abakristo, ntabwo tubivuga kubera abapagani. Impamvu ndi kubivuga nuko mbere abakristo bitwa ko ari abakristo bagiraga imyambaro ya gikristo, imyenda ibatandukanya n'abapagani. Ariko muri iyi minsi abagore barambara amapantaro bakajya kuririmba. Ayo magambo yarebe mu Gutegeka kwa 2 ibice 25 umurongo wa 5. Gutegeka kwa 2 ibice 22 umurongo wa 5. Ahatubuza ko, ahatubwira ngo ntihakagire umugore wambara imyambaro y'abagabo. Aho ngaho urabyisomera, ntihakagire umugore wambara imyambaro y'abagabo. Ibyo ni ikizira imbere y'Imana. Kandi nta nubwo bambara imyambaro y'abagabo gusa, ahubwo ugasanga ari amakola bambara, kora imushushanyije uko ateye wese. Ashobora kuba atambaye kola, ari nk'ipana, ari ijipo yambaye. Niba ari ijipo yambaye, iyo jipo sasa uyirebe uko imeze, ni ijipo ndende iragera ku maguru, ariko imushushanyije uko ateye, uko yaremwe kose. Wajya gukorera Imana, ukajya mu nzu y'Imana ukaririmba, waba urimo gutambuka, urimo gucumuza abakozi b'Imana. Hano haratwereka umuntu watangije ibyo bintu byo kwisiga amawanja no kwitukuza no kugira ngo agushe abakozi b'Imana, yari Yezebeli yari umwamikazi Yezebeli. Ibyo tubisoma mu gitabo cy'Abami ba 2 ibice 9 umurongo wa 30. Niba ufite Bibiliya yawe urahasoma. Aho ngaho Yezebeli niwe wabanje kwirimbisha, yisiga ibintu byo kuminwa, yitukuza. Niho Bibiliya itubwira yuko niwe wa mbere wagize gute, watangije ibyo bintu muri Bibiliya nzima. Niwe wabitangije ibyo bintu, ibintu byo kwitukuza n'ibintu byo kwisiga amarangi n'amawanja kugira ngo agushe uriya mukozi w'Imana. Uwo mukozi w'Imana yaraje amusanga, ubwo ngo abonye yumvishe uwo mukozi w'Imana aje, ahita agira gutariruka agenda kwisiga, atangira kuburungurukira mu idirishya. Ariko iherezo rye ryaje kuba ribi. Niko rero ni iherezo ry'abamukurikira. Bibiliya tubwira ngo abenshi cyane bari gukorera muri uwo mwuka wa Yezebeli, bari gukorana n'uwo mwuka wa Yezebeli bakabizana mu rusengero. Ese ni iki gituma
uza mu rusengero uba ugiye muri bare, ukaza mu rusengero rw'Imana uje ubanje kwisiga amatiro, kwisiga amarouge à lèvres, kwisukisha. Ibyo ni ibintu bigira gute, biba bije kugira ngo bigushe abantu b'Imana bizanirari, kubera ko na mugenzi wawe utabifite arifuza ibyo ngibyo uri kwishyiraho. Umwe akavuga utubwo kanaka yashyizeho gutya, reka mbanze nanjye ejo nzabikore gutya. Reka hano muri Amerika ho ubona buri muntu araje, abagore akaza kwanza yakererewe kubera ibyo bintu bya makiyaje, ageze ku rusengero yakererewe. Mbere yuko atangira kugenda ngo ajye mu rusengero, abanje guca muri wese, arabanje muri wese kuko haba hari indorerwamo, akabanza kongera kitunganya. Yaba ari mu rusengero hari abandi batwara amasaka memata bagashyiramo ka fondete, akabanza nanone akimakiya ari mu rusengero cyangwa agasohoka kugira ngo amateraniro aze gusohoka bamusanga ari smart. Urambwira uwo muntu abagiye gusenga Imana? Ntabwo abagiye gusenga Imana, abagiye kugira gute, gucumuza bagenzi be no kuzana marari no kuzana ibintu by'ubusambanyi mu materaniro y'Imana. Kuko Bibiliya iravuga ngo ubwo muzabona ikirimburi kizira gihagaze ahera, n'ibyo byose by'ibizira bigenda bihagarara imbere y'Imana. Imana ibabarire cyane abagore, kubera ko nibo batwawe cyane n'uwo mwuka wa Yezebeli. Abagore n'abakobwa nibo batwawe cyane n'ibyo bintu, kandi nta muntu ujya wifuza yuko bavuga kuri ibi bintu. Umuntu wese wumva bavuze kuri ibi bintu byo kwimakiya, byo kwambara nabi, usanga arimo kugenda abicisha hirya no hino kugira ngo bigende gute, bimere nk'ibihwanye n'irari rye. Uko irari rye rimeze aba ariko bigenda. Yabona mubikomeje akagira gute, akaziba amatwi akajya ahahwanye n'irari rye. Imana itubabarire cyane kandi Imana idufashe. Ijambo ry'Imana uyu munsi ratubwira umugore cyangwa umukobwa utazareka bino bintu, agakomeza akagendera muri ibi bintu bihwanye n'irari rye, nupfa upfiriye muri ibi bintu, nta juru ry'abantu bihinduye, nta juru ry'abantu bishyizeho ibintu bya antikriste, ibintu bya shitani, ibyo ngibyo byo kwirimbisha, mwishyiraho mwiboha imisatsi mugira mute. Bibiliya iratubwira hano muri Timoteyo wa 2. Reba ijambo ry'Imana hano muri Timoteyo wa 1 ibice 2 umurongo w'9 haratubwira ngo, kandi n'abagore nuko ndashaka ko bambara imyambaro ikwiye, bakagira isoni, birinda kandi batirimbisha kuboha umusatsi cyangwa izahabu cyangwa imaragarita cyangwa imyenda y'ibiciro byinshi. Aho ngaho turahumva. Si ukuvuga ko abantu batazi ayo magambo, barayasoma kandi barayumva cyane, ariko bayatera umugongo kubera ko abona aya magambo se yatuma dukecura, yatuma dusaza. Ariko ayo ni amagambo y'Imana, ni amagambo mazima y'Imana. Tureke ibyo kwirimbisha tuboha imisatsi. Nta nubwo bikiri kuboha imisatsi gusa, ahubwo dusigaye twongeraho tukagerekaho n'ibindi Imana itavuze. Biriya bintu by'amameshe n'amaplante, biriya ntabwo Imana yigeze bivuga, kuko icyo gihe ntabwo byari byakabaho. Ariko noneho byabaye ibirenga, ibintu bisigaye birenze mu nzu y'Imana, abantu bagashyiraho ibyo byose, bagasuka amameshe. Ibyo bintu byose by'amameshe mu buryo bw'umwuka, iyo upfuye ntago wabirengana umuryango niyo waba warakoze iki ngo urajya mu ijuru, niyo waba warakoze iki. Hari ubundi buhamya numvishe bw'umumama. Uwo mumama yarapfuye, yari umuntu ubwiriza ubutumwa abantu bagakizwa, abantu barakijijwe kubwe, yari afite imirimo myiza n'ingeso nziza zose. Ariko kubera ko gusa yumvaga gusa ko agomba kwirimbisha, agomba kwita ku mubiri we, agomba kwiyitaho nyine ari uko. Igihe cyarageze uwo mumama amajije gupfa, ubwo ni mu buhamya numvishije, ikintu cyatumye asubizwayo akamanuka, kandi yamanutse ari guhamagara Yesu. Yesu muhamagara muri kino gihe ugifite umwuka, ariko Yesu kumuhamagara igihe cyakurenganye nyine kiba cyarenze. Uwo mumama yabigenje ate rero? Ubwo ngo uwo mumama yarapfuye, amajije kugera iyo ngiyo handi mu isanzure, handi hagati haba utegereje kujya kurimbuka cyangwa utegereze ijuru,
ngo bamuzanira amakamba ye byo yakoreye, barabimuzanira babimushyiriraho. Umumama arabireba, ariko icyo yaragamije ko bafungura umuryango ngo we yinjire. Ariko kugira ngo yinjire yari kwinjira ate? Yagiye gushiduka abona ngo inyuma ye hari ikidayimoni kirimo kumukurura kimubwira bati rangiza vuba aho ngaho uze. Barabaza ute se ni ukubera iki? Bati kubera ayo maherene, ibyo bintu wambaye. Bamusomeye imirongo arumva, yumva ni ukubera ibintu by'imitako yishyizeho. Ubwo agiye kumva yumva ntiyamenye umuyaga wamukuruye umujyana iyo ngiyo, agenda ari kuvuga Yesu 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 Yesu. Ariko igihe cye cyari cyamaze kurenga, igihe cyo kureka ibintu by'isi, byo kureka iyo mirimbo y'isi, kubireka birarushya. Kubera ko uba urimo kuvuga ngo ndasaza, ndamera nk'umukecuru, ndamera nk'iki. Ariko igitabo cy'Abakorinto ibice 2:4, Bakorinto ba 2 ibice 2:16 haratubwira ngo iki? Ngo nubwo umuntu wacu w'inyuma yasaza, ngo ariko uwacu w'imbere ahora ahinduka mushya buri munsi. Nubwo inzara zawe zasa nabi, kandi sinumva ko guverinari ituma zisa neza, nubwo waba warabimenyereye ukareka ibyo bintu, kuko Yesu ari hafi kugaruka. Nasanga uri muri ibyo bintu, cyangwa niba atari Yesu, urupfu rukaba ruri hafi. Urupfu rwo rutuba hafi cyane. Upfuye ugapfana ibyo bintu, nta juru uzajyamo. Warihinduye ukagaye uko Imana yakuremye, nta juru ryawe, nta juru uzajyamo, kandi warakoreye Imana mwene data. Koresha uko ushoboye uve muri izo nzira. Va muri ibyo bintu byo kugaye uko Imana yakuremye, byo kugenda ibihwanye n'irari ryawe. Imana idufashe kandi Imana itube hafi kugira ngo tugende gute? Tugende nk'uko Umwuka Wera ari kutuyobora. Umwuka Wera arakuyobora, ariko wowe ntago uba ubishaka. Wumva ko abantu babaye abaturage, urashaka agakiza kagezweho. Mbere abantu bari bakijijwe kandi buzuraga umwuka akabayobora uko bambara, akabayobora uko bagenda, akabayobora byose. Ariko Umwuka Wera sinzi niba yabaye ugezweho. Umwuka Wera yarahindutse, ntago akiri wa wundi ucyaha ibyaha. Oya, Umwuka Wera asigaye ari Umwuka Wera mushyashya ugezweho, wo kwambara amamini nyine nta kibazo, ibintu byose bikaba bigezweho gutyo. Ariko ndi kukubwira uyu munsi, n'ijambo ry'Imana rirakubwira ibyo bintu byose, ibyo ngibyo uri gukora byo kwirimbisha, kwihindura uko Imana itakuremye, ibyo bintu byose bivemo, ubireke. Reka ibyo bintu, guma naturel uko Imana yakuremye. Imana yakuremye igukunze, ibona uri mwiza, ikurema mu ishusho ryayo. None ubu iyi saha Imana ishobora no kohereza marayika, ishobora kuza kugushaka Imana ikakubura. Yakohereje ku isi uri umwirabura, usigaye uri umuzungu. Yakohereje ku isi ufite umusatsi w'injwi, usigaye ufite umusatsi w'abazungu. Ibyo byose urabikora, kandi biravuga ngo urabikoreka kwihorera ukagira ngo uhwanye nawe. Ariko igihe kimwe Imana byose izabishyira ku mugaragaro, Imana izabiguhanira. Kandi ikibi nuko uzajya kwifuza kwicuza, kwihana igihe cyarenze. Kubera iki? Imana iri kureka abantu, ikakureka ugakora ibihwanye n'ibyo irari ryawe rishaka. Turebe mu Baroma, turebe igitabo cy'Abaroma igice cya mbere, Abaroma igice cya mbere umurongo wa 24. Twumva ukuntu hari butubwire, wowe wihanganire gusa uko mvuga nuko nsoma, byose ubyihanganire, wumve mu iby'ingenzi, nibyo ubona atari iby'ingenzi ubwo ubirekeraho. Ariko gusa icyo nsaba nuko Imana yaguhindura ikagukura muri iyo nzira yo kugira ngo ugaye uko Imana yakuremye. Abandi basigaye barishyizeho inshinge zo kubongera amaguru meza kugira ngo bajye babona uko bambara amajipo, abandi amajipo magufi, abandi bitejeho inshinge zo kubongera amataye kandi ari abakozi b'Imana, ari abantu b'Imana. Abandi bishyiraho ibintu byo kwihindura imibiri, bahindura imisatsi, ibintu byose ibyo byose wishyiraho Uwiteka arabyanga kandi ni ikizira. Imana iri kuvuga ngo, turebe mu Baroma igice cya mbere umurongo 24,
ngo nicyo cyatumye Imana ibareka ngo bakurikize iby'imitima yabo irarikiye bakora ibiteye isoni bononane imibiri yabo. Uri kumva? Ngo nicyo gituma Imana ibareka ngo bakurikize iby'imitima yabo irarikiye. Rero uri gusenga ukabwiriza ugakora imirimo y'Imana yose ukumva ko ari sawa, ariko Imana iri kukureka kubera ko niyo yabivuga abenshi ngo bari kugira gutyo ngiyo yo bageziyo iyo ngiyo ikuzimu. Iyo abantu bageze iyo ngiyo hari intumwa z'Imana Imana yabayohereje wenda bagiye kureba kugira ngo baze babwire abantu ku isi, ukumva bari kubabwira ngo uzagende umbwirire runaka, uzagende umbwire runaka. Nta byo kumbwirira runaka. Bibiliya yaravuze mu giti hariya Bibiliya iri kubwira Lazaro, uriya Abraham abwira Lazaro aravuga uriya mutunzi yaravuze aravuga ngo bohereze Lazaro ngo agende ngo abwire abantu bo ku isi ngo bene wabo ngo ababwire kugira ngo babashe kugira gute, babashe kwihana nabo batazajya muri uriya muriro. Ariko ijambo ry'Imana ryaravuze icyo gihe riravuga ngo nibatumvira abahanuzi n'intumwa, bari abantu bari ku isi, hari abakozi b'Imana, hari abahanuzi, hari intumwa, hari ababwiriza butumwa, nimutumvira abo ngabo ubwo nyine nuko icyo nzi yuko abantu benshi bapinga ano amagambo yo kwimakiya, abantu barayapinga bakumva ko bagomba gukurikiza ibihwanye n'irari ryabo, ariko ibyo ni bya bindi bihwanye n'irari ryabo, ntago ari ibintu by'Imana. Hagomba kubaho itandukaniro ry'abakristo n'abapagani. Itandukaniro rigomba kubaho, kandi n'iryo tandukaniro ryabaho hakabaho uburyo bw'abapagani bagomba kugenda bashaka imfashanyo ku bantu b'Imana. Pana twebwe abantu b'Imana ari twebwe tugenda twigana iby'abapagani twarangiza tukabizana mu rusengero. Imyambarire y'abapagani twamajije kuyinjiza mu rusengero, imyambarire makiyaje z'abapagani twazikuye iyo mu isi tuzinjiza mu rusengero. Ibyo byose wowe ubikore kuko uri kubikora ari ukwinangira umutima. Ntago uri kubikora kubera ko ntago urimo kubikora kubera ko utabizi. Amagambo y'Imana urayazi ariko ugenda uyagoreka, ugenda uyacurika. Bibiliya urayizi ariko ugenda uyicurika. Ugasanga undi ni n'umupasiteri, ni umubwiriza butumwa, ariko yakumva amagambo y'Imana akayagoreka akayacurika, arimo kubeshya abantu. Ariko wowe muntu w'Imana urimo kubeshwa, bakubeshya bakwereka ngo kiragurutya gakeya, ngo ifate ngo makiyaje gakeya. Nta bya makiyaje gakeya ihari. Ibintu byo kwirimbisha uhindura ibara ry'umubiri wawe mu gihe uzi kuri kwisiga amavuta umwana muto yatakwisiga. Amavuta utasiga umwana ukavuga ngo azonona umubiri w'umwana, nawe agomba kukonona. Yakonona ngo aya mafuta ngo yakonona umubiri w'umwana ngo kubera ko ngewe ngo nshakate wibiki ibintu nk'ibyo. Hoya, shaka gutunganya umutima wawe ureba n'umubiri wawe ari rwo rusengero rw'Imana, kuko Imana igaya kandi rwose ibabazwa n'abantu bagira gute, batsemba urusengero rwayo. Urebye mu gitabo cya Isaya, ibice 3 bya Isaya, ibice 3 kareba ku murongo wa 16, urumva ukuntu ijambo ry'Imana ritubwira aho ngaho. Ibice 3 Isaya murongo wa 16 ngo kandi Uwiteka aravuga ati abakobwa b'Isiyoni bafite ubwibone. None hano ntago twavuga b'Isiyoni, wenda twavuga bo mu Rwanda cyangwa bo muri Amerika. Ngo kandi ngo abakobwa ngo kandi Uwiteka aravuga ati abakobwa b'Isiyoni bafite ubwibone kandi bagenda bashinze amajosi, barebana amaso y'ubuhehesi, bagenda bakimbagira bacinya inzogera. Uri kumva? Abo bakobwa ngo bagenda bafite, ngo abo bakobwa b'Isiyoni ngo bagenda bafite ubwibone. Nibyo Uwiteka abona iyo muri gukora ibyo bintu, ni ubwibone, ni amajosi, gushinga amajosi,
n'amaso y'ubuhehesi. Ubuhehesi nibwo butuma abantu bagenda bimakiya mu rusengero ukagira ngo bagiye muri Cadillac, muri bare n'ahandi hose aho bajya gushakira abagabo batega indege. Kuko siniyumvisha ko waba ugiye kuramya Imana. Ugiye kuramya Imana, ndibuka kera abantu baramyaga Imana, umwuka wera akamanuka, ibimwira bivanze n'amarira, umuntu akaririra imbere y'Imana, agahimbaza Imana, akarira arimo kuramya Imana. Ariko mbwira muri kino gihe wagiye wishyizeho izindi ngohe, amasile, bavuyita amasile, ugashyiraho andi masile ku maso, ugashyiraho rouge à lèvres, ugashyiraho ibintu by'ibitangazo ukabyishyiraho. Umwuka wera azamanuka ate? Azamanukira he? Uzarirute ngo wuzuzwe umwuka wera. Niyo mpamvu abantu batacyuzuzwa n'umwuka wera, kubera ibyo bintu bishyiraho. Umwuka wera asigaye yarigendeye abakure y'abantu. Imana idufashe cyane kandi Imana itugirire neza. Aya magambo rwose wowe uyumve, umwuka wera gufashe kugira ngo agira ukuntu yasobanura muri wowe. Reka bino bintu byo kwihindura uko Imana itakuremye. Uwiteka arashaka ube nk'uko yakuremye. Nukomeza hariya muri kiriya gitabo cya Isaya, ugakomeza kuri murongo wa 3 ku murongo wa 25, hari haravuga ngo hari umusatsi, hazaba uruhara, ahari ibihumura neza hazaba ibyo kunuka. Ibyo byose nuko Uwiteka agira gute? Adashimishwa n'ibingibi abantu bagenda bakora. Uwo murimbo wawe ukora, Uwiteka azabihinduramo ibindi bintu bibi. N'abatanabihinduriye hano ku isi, ariko iherezo ryawe rizaba ribi. Reka rero mwana w'umuntu ntugire iherezo ribi kubera bino bintu bitambuka. Wamaze kwihana ubusambanyi, waretse inzoga, waretse ibintu byose, warabyihaniye byose. Kubera iki? Abandi uyu babwiye gutya baravuga ngo yaba waruzi bare abandi bambara ibijipo birebire ibyo bakora. Noneho wowe warakijijwe, warihannye, ibyo byose waramaramaje, wabikuyeho. Noneho niba warihannye ibyo, ihane niko nguko kugaya uko Imana yakuremye. Imana igufashe cyane. Reka kwiyongeraho iby'Imana itagushyizeho. Reka kwishyiraho biriya bintu by'imirimbo. Biriya ni iby'abantu bajya kurimbuka. Niba uri kubyishyiraho mwana wa mama, mwana w'Imana, mwene data, niba uri kubyishyiraho, menya kuri kujya kurimbuka. Ngewe nanjye nari mfite ayo madrede, nambaraga amashenete, nambaraga amabage, amakibi, ibyo byose by'imirimbo. Ariko naje kureba nsanga nta tandukaniro ryanjye n'abapagani. Mpitamo kubikuraho, kuko Bibiliya tugira ngo umurimbo wacu ube w'imbere, kwirimbisha imirimo myiza, ingeso nziza, gukorera Imana. Igihe cyaje kugira nkajya mbona nanjye mfite isoni zo kujya mu bandi, ariko naje gusobanukirwa, ndavuga kumbi Imana ishimwe, kuko nubwo umubiri wacu w'inyuma wasaza, ariko uw'imbere urushaho guhora uri mushya igihe cyose, urabagirana imbere y'Imana. Niba narihannye biriya bindi bigaragarira, biriya byo mw'imbere mu mutima, kuraho rero na biriya by'inyuma, kugira ngo izina ry'Uwiteka rihabwe icyubahiro. Reka abantu be gutuka Imana ku bwawe. Bigutwara umwanya muremure. Mbere yuko ujya gusenga ugenda wakererewe, wagera no ku rusengero ukabura amahoro. Iyo wambaye kwanza ijipo ngufu ubura uko wicara, ukabura uko ubyifatamo. Uretse ko muri iyi minsi nta n'iby'isoni bikibaho, nuko ugenda abantu bagashyira amaguru hanze. Kera abantu bambaraga amajipo maremare meza, kwiriye abakobwa beza b'Abakristo, abamama beza bakijijwe, bakambara imyenda myiza itwikiriye isoni. Ubu ngubu ubona abantu bari kuririmba bagatera amaboko hejuru ngo bari gutera rero, ukabona mu kwaha hose, mu maha hose urimo kuhabona. Yatera haleluya ngo arunamye, ukabona amabere yose arenda kumeneka. Ibyo bintu urambwira ko byashimisha Imana? Uretse n'abantu nawe ubwawe nawe urabona ko biteye isoni. Uretse gusa ko niwanga kwihana ugakurikiza iby'ijambo ry'Imana riri kukubwira. Turi mu minsi y'imperuka, kandi iminsi yawe yo kubaho urayizi iyo umaze, ariko iminsi ishigaje imbere yawe ntago uyizi. Iminsi isigaje imbere yawe ntago uyizi, kandi turi mu minsi mibi, iminsi y'imperuka. Abantu bari gupfa cyane, abantu bari kugenda bagenda, bari beze nk'aho bari mu masiganwa. Nugenda utihanye icyo kintu kandi warumvishije, warasomye aya magambo, warayasomye muri Bibiliya. Niba uri gusoma Bibiliya, soma Bibiliya kandi uyisobanukirwe neza. Apana kumva ahantu hari kukuburira ukahita uhaca ku ruhande ukabisunikira iriya uti Bibiliya ni iby'abariya, impamvu babwiraga bariya nuko bari bameze kuriya. Bagombaga kubikura muri Bibiliya, urwo rupapuro bakarukuraho bakaruca, kuko babonaga ari bariya bikwiriye.
kandi Yesu ntago yaje gukuraho amategeko ahubwo yaje kuyashimangira. Kuko Yesu arabizi neza. Yesu yari ari mu isi, arabizi, azi uburyo abagore bameze, azi uburyo. Niyo mpamvu yongeyeho n'ibingibi tugiye tureba muri za Timoteyo angaha mu Bakorinto bigenda bitwereka ko tugomba gutwikira mu mitwe yacu, tureke iyo mirimbo y'inyuma, tureke ku ibyo byose. Imana idufashe cyane kandi Imana idutabare muri no minsi y'imperuka kugira ngo tube maso. Satani utaba warakoreye Imana muri byose, Satani akakwiba mu kanya gato, akwibiye muki mu mahereni, akwibiye muki muri ka produit nguri koroshya umusatsi. Reka umusatsi wawe uko Imana yawuguhaye naturel. Ambara neza. Niba mbona umwisiramu anyuze hariya nawe uhise ari urumurokore, ukabona umwisiramu kumureba ntibiteye isoni, ariko umurokore biteye isoni kumureba. Uri kuririmba imbere y'Imana, uri kuramya, wazamuye amaboko yose urimo kuramya, iriya hirya uri kugusha abagabo. Reka ntube igikoresho cya shitani mu rusengero, ntube igikoresho cya shitani mwene data, ndakwinginze mubyeyi, ntube igikoresho cya Satani. Imana igufashe cyane. Reka umwuka wera akuganze, akwereke yuko ugomba kwitwara neza muri ino minsi y'imperuka, iminsi ya nyuma. Ntube igikoresho cya shitani. Hariho abandi bari gukorera Satani batabizi, bagapinga iby'Imana, ugakorera Satani, Satani akagukoresha ukaba igikoresho cye pe. Ukaza wishyizeho nyine wateretse amaso, urabyumva nkuko muri Yesaya hatubwiye ko amaso y'iki y'amarari, amaso y'irari, amaso y'ubuhehesi. Ibyo byose tubyirinde, dukizwe tujye mu ijuru. Isi irimo gushyirana no kwifuza kwa, isi irimo kugenda irimbuka. Ni iminsi mikeya. Niba wowe ukiriho, niba ukiriho, impanda ikaba itaravuga, aka ni akanya kawe ko kugira ngo wongere nawe wisubireho. Reba muri ariya maverse twagiye tuvuga, nubwo ntayasomye neza cyangwa ntayasobanuye neza, ugenda usoma nawe ayuzi uyasome. Niba uri ahantu mu rusengero batari kukubuza ibyo bintu, umenye yuko barimo kugira kukurimbuza. Bakareba gusa ibintu bakakubwira ngo Uwiteka ntago yita ku mubiri, Uwiteka yita kuri byose. Kandi usemba urusengero rw'Imana, Imana izamutsemba. Uwiteka arashaka ko wezwa imbere n'inyuma, ngo buri muntu mu itorero abo wejejwe muri ryo, imbere n'inyuma. Iyeze imbere uwiyeze n'inyuma, ngo imibiri yacu n'ubugingo bwacu ni byose byacu ngo birarindwe, bitazagibwaho n'umugayo igihe Kristo azaba agarutse. Ubitekereze neza kandi nawe ushyize ubwenge ku gihe ukicara. Reba ukuntu byari uruhinja rwawe ruryamye aho ngaho, ni wowe urwoza, ni wowe utangira kurushakira umwenda. Hajya kuba amanuka urutoboye amatwi. Ariko baratwereka ko imbata kera nizo zapfumurwaga amatwi, imbata. Natwe rero turakomeza turashaka dukomeze twishyira mu bubata bwa Satani. Upfumura amatwi, upfumura abana amatwi. Byose twarabikoze, ariko Imana itubabarire kuko twamaze kumenya ko ibyo ibintu tutagomba kubigenderamo kandi tutagomba kubikomeza. Reba uruhinja rwawe iyo urushyize hariya, ukarusiga amavuta ukarwambika, ubona ari rwiza rwose, ruje neza. Uko nguko ubona uruhinja ruza, ubitekerezeho neza. Nuko nguko Imana ibishaka kuzayisubiza umubiri wayo nkuko yawukuzaniye umeze. Imana yakuremye igushyira ku isi, igushyiraho uri igikara, uri inzobe. Uko nguko umeze nyine, uko nguko ubona uruhinja urubyara ugarukiraho ngaho rumeze. Nuko nguko wavuye mu nda y'isi ntacyo wambaye, wavuye mu nda ya mama, navuye mu nda ya mama ntacyo nambaye, kandi nzasubira no mu nda y'isi ntacyo nambaye. Mu gihe uriho upfuye uriho ikintu cya shitani, ntaho ugomba kujya kuko Imana ntago yasahuranwa nawe Satani. Bibiliya iratubwira ngo inzira ijya kurimbuka ni inzira ngari, ni inzira ijya mu buzima, mu bugingo buhoraho ni inzira ntoya, kandi ngo abayinyuramo muri iyo nzira ifunganye ni bakeya, ariko abajya mu nzira yo kurimbuka ni benshi. Wambwira utese aba bose ubona baririmba, urashaka kumbwira ko bazarimbuka? Aba bose, ariko mwana w'Imana ndakubwira kuri kiziki ijambo ry'Imana riri kukubwira. Nawe urebe ko bikwiye ko ufata ukajya kugura imisatsi ukiyomekaho. Urebe ko bikwiye umuntu w'umukristo uvuga kuri umugenzi ujya mu ijuru ukagura imisatsi ukayiyomekaho.
nta n'umwuka wera ufite ukugira inama kubwira uti ibyo ngibyo ugiye kwishyiraho n'icyaha. Ugafata produit ugatangira kurambura umusatsi ukawugorora ugatangira umeze nk'umuzungu ukabwira uti Mana rwose ibyo wari warakoze rwose Mana nawe uri umuntu, niko tuvuga, nawe uri umuntu ari nkaho wabigenza ute. Ariko Imana ishimwe kuko hariho umwuka wera udufasha, hariho umwuka wera utuyobora. Ngaho Imana iguha umugisha. Ni byinshi cyane n'amaverse yandi tuzayashaka. Hariho n'ahandi hantu, hariho indi verse y'ukuntu Uwiteka, hariho igihe Uwiteka yavuze ko ashaka kubonana n'abantu b'Imana. Abwira Musa ati bwira abo bantu bakura ibigirwamana hagati yabo. Ariko ibintu abantu bakuyeho ni ibiki? Bakuyemo amahereni yo ku matwi, bakuraho n'ibyo ku mabage yo ku maboko, bakuraho ibyo bintu byose by'imirimbo, barabifata bajya kubihisha kugira ngo babonane n'Uwiteka. Urumva ko byari ibigirwamana. Kandi n'igihe Musa yatinze ku musozi, ntago bafashe ingamiya bazanye, ntago bafashe imyenda bazanye, ntago bafashe ibindi bintu bazanye, ahubwo bafashe bya bindi byari biri ku matwi yabo. Amabage bari bambaye, amasheneti, imiringa, ibiki bari byo bakoramo ibigirwamana. Uri kumva ko ibyo bintu ntago ari ibintu bizima, ntago ari ibintu byiza. Twikureho ibigirwamana. Ikureho ibigirwamana kubera kuri gukorera Imana nzima. Uri umwana w'Imana, kurikiza iby'Imana irimo kukubwira, kurikiza iby'ijambo ry'Imana riri kukubwira. Ntago twanga kubishyiraho kubera ko twabuze amafaranga yo kubishyiraho, kubera ko twaburiwe, ariko reka kubishyiraho kuko ibyarindamu yawe wabibonye ko ari ubusa kubwo kuronka Kristo. Kandi ngo bitugirira ngo turemererwa byose, ngo ariko bitugirira umumaro, ngo si byose. Reba ibidafite umumaro bishyire ku ruhande. Ibyagucumuza, ibyatuma abantu baguciraho urubanza. Yari umukristo mwiza ariko arabwiriza neza ariko. Uri kumva mwene data? Yabwirizaga neza ariko biriya bintu yishyizeho. Yabwirizaga neza ariko yambaye nabi. Yabwirizaga neza ariko abarokore b'iyi minsi, mureke tube babarokore bazima. Bakera babandi buzuzwaga umwuka wera bakarira. Umwuka wera yamanukira hehe n'ibyo bintu wishyizeho? Warira se warirute? Warirute imbere y'Imana? Uracyari muri babagore bajya kuboroga, kuko Yesaya aravuga ngo mushakire babagore baboroga babandi barira. Uragenda surirute na biriya bintu wiyometseho ku maso. Amaruje, amafondete, hari ibintu biyomeka ukabigishyiraho ku buryo kugira ngo ujye kubikuraho n'ukujya kubikuzaho muri salo nanone. Ubwo se wagenda ukaririra Imana koko kubw'ibibazo ufite, kubw'ibyaha wakoze ukaririra Imana n'ibyo bintu wishyizeho? Basi Imana idufashe. Ubwo nyine nayo magambo make nari mfite, wihanganira ikinyarwanda cyanjye uko bimeze. Basi Imana idufashe kandi Imana iguha umugisha. Reka twongere dusenge Imana. Mana Data wo mu ijuru, turagushima kuko wabanye natwe. Turagushima kubw'amagambo yawe ushimye ko tuvuga imbere y'ubwoko bwawe. Ndakwinginze kugira ngo abari wowe yakorera umurimo, kuko ngewe sinzi no kuvuga, sinzi kubwiriza, ariko Mana washimye gusa ko mvuga gutya. Basi izina ryawe rihabwa icyubahiro. Reka umwuka wera abari gukora imirimo, ngewe ntacyo mfite nakora, ariko umwuka wera abari we wigaragaza kandi yihesha icyubahiro muri byose, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen.